Bwana, bwa bundi bwana, oya. Bwa bwana, bwa bwana, bwa ni bwana yabwiye We, bwa Magic. bwana yibwira ko ari bwiza. Magic. Ubwo bwana buhita bwemera bwana. Majike, ntabwo unyumva. Ese bite wowe, amakuru? Kazi wagashoje se? Watetse? Imyenda y'abana wayimeshe? Nayimeshe. None se munsi nawe akariko? Yego. Igikoma n'amata. Sawa, none uyu munsi nifuje ko tuganira. Tuganira pe. Umunsi wagenze neza? Nagiye kwahira ingurube, ndazahirira, inkoko ndazigaburira. Urebye byose nagiye gushaka umurongo. Ala, ni byiza cyane. Ni byiza. Akira mushimira wakoze. Nshimira mabuja. Umwana mwiza. Usa neza pe. Akwanduza. Kanyanduza? Oya da, kandi ndabona usa neza. Usa neza, urakeye. Nta nubwo wamenya ko wageze no mu ngurube. Nahise nkaraba. Nahise ukaraba? Nahise nkaraba. Mva mu ngurube mpita nkaraba. Gusa n'imyenda nangiye kuyimesa, ntambara agakabutura ka siporo, gusoma igitabo. Ubuke. Sanze ngo ndi gusoma amagorane bwa bwanwa, bwa bwana, bwa buri bwana yabwiye bwa bwana yibwira ko ari bwiza, ubwo bwena bihita bwemera bwana ubwo. Yego. Ako kantu wagasubiramo. Aya ntabwo njye nagashobora pe. Njye ntabwo nagashobora. Ariko boss yarakoze kukuzana muri runo rugo. Sinzi ko ari inkuru. Urabizi pe. Ndazizi. Noneho nk'iyo, noneho twaga twanyweye urwagwa rwitwa marumudumbakongo, ndabyibagirwaga, tubiha amazina menshi, hari imbutabuta, yewe muntu si oya si. Ibyo byose. Ariko uyu munsi nifuzaga ko twaganira, dore boss yagiye, yasohotse ubu, yagiye i Kigali, ntabwo ari n'ahangaha. Umunsi njye naje mu rugo. Hari ikibazo? Igikoma se? Yego, umunsi ntabwo urateka. Umunsi byose ndabigufasha. Aya ari amahirwe. Umunsi byose. Nagize amahirwe noneho. Ariko nawe ko nahita kureba umupira. Serivisi ndi buze kugusaba. Cyane. Ubundi serivisi nashaka gusaba, nagira ngo ese twese adahari, none ko twigenza njye nawe. Ntabwo nari kubisobanukirwa mpamvu ndamenye. Gusa ko ndi kubona uwo muntu mukuru, niko tutari kubisobanukirwa. Se twise wowe kuko Mana yanjye. None impamvu ndamubona. Oya, ntabwo mfite n'ubwanwa koko, mfite n'ubwanwa kuko nkumva ntacyo kwibwira wowe. None se ngabo rero reka nkwereke sibyo, iwacu barambwiye ngo ikintu tuzajya dukora cyose tujye tubanza gusenga. Aho reka nsenge, reka nsenge kugira ngo iyi, barambwiye ngo buri gikorwa cyose tuzajya dukora tuba twasenga. Yewe, ukuri kubyemera nta kibazo, ngaho senga kandi ugire vuba. Mana yo mu ijuru, ni ubwa mbere na mbere nakora ibi bintu, ni ubwa mbere nakora ibi bintu navuka, ni ubwa mbere, ni ubwa mbere kandi ni ubwa mbere. Mana yanjye, dore ngiye kurya kunyura ngo tugira ngo Tugende, reka tugende. Mana, ibi bintu ubihe umugisha. Reka tugende. Mana, n'igihe nzapfira nzapfa nkwizeye. Tugende. Abana banjye, reka ndapfuye, nibwo n'umutwe uri kurya, umugongo biri kumanuka. Reka abana banjye rwose, oya da, ndi kumva amavi, reka da. Uracyakomeye. N'umutima waratumbye, umugongo biri gufata cyane. None se uzapfa ryari? Tugushyiraho ukazajya wazakenyuka. None se uzapfa ryari? Uzapfa ryari koko? Bana banjye se, muragira ngo murashaka komfa? Oya, leta. Nyine ndi kubaza igihe Mukuru uzapfa. n'abutoya rero. Urapfa ryari? Muraze iriya nzu yanjye. Wenda gupfa wowe n'ubundi biragaragara. Iriya nzu noneho rero. Uyiraze nde? Mukuru. Iyo nzu uyiraze Mukuru nde? rero, nguhaye ziriya nka, ariko iriya nzu. Dore aho uryama aho ngaho uzi yumva n'umutima waratumbye. Oya da, hano ngaha, hano ngaha, hano ngaha biri kubabara cyane. No mu nda. Hano ngaha n'amaguru n'amavi. Urapfa ko numva sindari nzira. Kweli ikomeye nk'umudihidihi. Reka da, rero bukuru. Wabona. Bukuru rero. Wabona uraye upfuye. Habe bararupfuye n'ubundi wowe ndi kubona utararamuka. Bana banjye si. Wabona uraye upfuye. Rero niko bimeze. Ariko ubundi niko bimeze, man. Urabona nk'ubu ngubu ubundi ji ubundi Kigali ibintu biracamo. Mani, umujyi nitanje, umujyi nitanje, nawe usigere urebe umujyi wabikaze, mani. Reka reka. Shaka kubona ibiceri nyine wabitanje tu. Rero reka de nanjye nkubwire inkuru. Mu minsi iri imbere ngiye kuza mbatunge inahangaha, ndabatunga, ndabamerera nabi. Uzi papa yampaye isambu none. Shaka bisaba gukura amaboko mu mufuka Yewe, nyine kugera mu hakurya mujyi. y'imayi. Mbese ibiceri byo mu mujyi ushaka ari danje. Nanjye na wa mukuru wanjye hano hirya amayaga niyo twiberamo, nzabatamo. Sha ninda kuza mu cyaro nyine unyiteramo ako gacupa, nta kundi. Uzi, araje agiye gupfa kubera nyine dufite imibindi tuba Papa tunyigiye. yenda gupfa. Iyo yagiye gupfa ho nta Akandi kintu kumva asigaye. bikaze. Yatumbye umutima, amaguru garabyimbye n'umutwe. Ako mukeneye inama, mukeneye inama buriya. Zihe se ka? Mukeneye inama buriya, papa twaje kumuvuza. Reka tumuvuze ibikishaho, dushaka kapfa tukagabana. Mushaka apfa. Twaravuga tugiye kugabana. Ah, urumva nyine birakaze tu. Ibintu tubigeze kure ngo tugiye kugabana, agiye. Mugiye kugabana? Arashinzwe no gupfa, ntitugabane. Ah, ubwo Ngira mukuru wowe wanjye uzafata nk'iki, wowe uzafata nk'iki? Ni isambu. Wowe ni isambu. Mukuru wanjye yamwemereye inzu. Ah, nenze ko nzakwijyana mu gihe uzayihinga muyishorera. Ntabwo nzahita nyigurisha, nzahita Uzahita. kabiri. Ava nawe urabaza, nzahita Ndumva nyigurisha. nawe umujyi waragutwaye, nese no mu cyaro habamo umujyi mwa. N'imijyi nayo irahaba. Uzahita uyigurisha. Imibindi niyo twiberamo, njye nawe mukuru wanjye tumushyira ku kazuba mu gitondo tujya Sha numva zaragufasha. Mu mujyi. Salama jama. Mu cyaro ni fresh ni. Wowe nagusuhuza mwana. Urabona iki? Waje Wavuga iki usuhuza kuri nacyo. gate? Waje tugana papa mwana. Vaje tuje kwamira papa ariko. Reka mureka pfiri. Oya mwana, vaje tuje kumwamira. Ave mureka pfiri. Oya mwana. Wowe vaje tuje kumwamira mwana. Tujye uyu muhungu inama mwana. Ave mu mureka pfiri kumubwira. Reka nkwereke. Urabona hari Uyu ahantu muhungu tumugira inama. ahantu buzaza ubutaka Bampaye bwawe inzu. n'ahantu buzaza. Bamuha isambu. Ariko umuhungu arashaka ko yapfa isaha ku isaha. Tukayibona. Kandi njyewe ubwanjye mba numva atandatu. Tukabona gihe ki? Wowe vaje tujye tuje kumwamira. Tukabona gihe. Wowe vaje tugende kumwamira, ngende kumubwira. Abana b'imba ariko bamutima baratumye akabazo ngo nzapfa ryari? Abana bashaka ko mpera. Ayiwe rrr, umugongo, ayiwe. Ah, amaguru, mu nda, baba we. Baba we, aba bana kuri na butoya baba babagiye kwahira inka. Ayiwe. Ah, mugongo we, ayiwe. Mutima we, biri kwanga, biri kwanga. Ayiwe, ayiwe. Rebera nka buriya abana b'iki gihe, ntabwo ndamubwiye ngo twanure papa, aho kugira ngo amfashe tumwanure, ndagiye kumanza guherekeza uriya mutaramu be. Igendere nubwo upfuye rwose ufite icyo uzize, wazize urubyaro rubi. Kubyara nabi we, kandi nta munsi utabivuze. Ngo kubyara nabi, ubu se araza gihe ki koko? Nanjye dawe, nubwo ugiye bwose wakira, iyo uzagenda nugera mu ijuru, basi wenda uzanyibuke rwose. Izo duseba n'ufite ubwenge. Semajike ko mbona wagenze mu Udakura make karenga isi iramwirengana, kandi uzagira ngo ejo Majike, ntabwo unyumva. hazaza. Ko wageretse akaguru ku kandi, bite? Mbona biriya bikoresho bitogeje. Oh, dawe rurema bintu. Ntabwo ariho ndi kubwira ko mbona wageretse akaguru ku kandi, bite? Biriya bikoresho bitogeje. Kiriya gisigaye ntabwo wacyoza. Inde ubyoza? Menya ko hari urwego navuyemo njya mu rundi. Ninde warugusizemo? Ni njye uri kubwira ibyo bintu. Ninde warugusizemo? Nta gahunda ze tumaze gukora zangiza umuntu w'umugabo. Ese ko njye ndavuze ngo haguruka ujye koza biriya bikoresho. Njye noneho nanjye ndavuze ngo nabaye umugabo mu rugo. Majike, niwe wavuze ibyo ngibyo. Ugenda ubwire so, ubwire nyoko. Cyangwa ubwire na sobuka, aba ari ujya Ni ubyumva. wowe umbwira ibyo ngibyo. Njye ndakubwiye ngo